Navukiye kandi nkurira mu Rwanda. Mu gihe cyose mbayeho, igipimo cy'ubushyuhe cyarazamutse cyane ugereranyije no ku isi hose muri rusange. Ariko ibyo ntabwo byatewe natwe. Abaturage bo mu bihugu biri mu nzira y'amajyambere nk'icyanjye twohereza ibyuka bibi ku kigero cyo hasi cyane ku bihugu biteye imbere kuko bidukuba inshuro zigera kuri 35. Abanyarwanda benshi imibereho yabo ishingiye ku butaka. Ikindi usanga dukunda guhinga mu gihe cy'imvura ariko imisozi ikaba imbogamizi. Ubu rero imihindagurikire y'ikirere igenda yangiza ibintu byinshi aho usanga twihata kujyana nabyo mu buryo buturenze. Igihe kirekire cy'amapfa gikurikirwa n'imvura itera isuri igatwara ubutaka bwera. Kugunduka k'ubutaka bigira ingaruka kuri bose bigatuma habaho kwimuka. Aho baba basabwa kugenda gusa n'imyenda yabo mu gikapu bakajya ahari amazu ya rusange. Igihe gishize cy'imvura cyamaze amezi 5 cyateye isenyuka ry'ibitaro, imihanda, ibigo nderabuzima byose byateje impfu z'abantu 130. Ibyo byangiritse mu buryo bukabije ku buryo bidasimburwa. Imihindagurikire y'ikirere igira ingaruka z'umwihariko ku bagore n'abakobwa baba mu cyaro. Ku bijyanye n'imirimo ya buri munsi wo gushaka amazi, inkwi zo guteka, byatewe cyane n'amapfa ndetse n'imyuzure yatwaye umusaruro igatera abantu kubaho nta kintu bafite. Urubyiruko rwita ku bidukikije rufite ubushobozi bwo kwerekana ibyo bisanzwe bitagaragara. Dufite ubwenge ndetse n'imbaraga zo gutanga mu gutegura ibisubizo. Ariko dukeneye guterwa inkunga y'ubushobozi tukaduhamagarira ibihugu byateye imbere kutwumva no gushyira mu bikorwa.